gitondo mfata ka bike nkajya ku ishuri byo wumva n'ukuri gihe kinini kuri pipitre nziritswe n'ikayi ngo nsabe metre sinya six nkora mu bwongo wapfuma ku izi y'ibibazo utazi ndi nko mu ruzi utatse amazi ninjye musare wo kwiyambutsa nubwo bitoroshye kwiyambutsa ningera ku nkombe nziruhutsa kwaguteza twihisha kwagukorota twihisha kwagutebeza tutabishaka kwagutegeka kwiyagosheza wenda nzaba rasta nagitegekwa na masta ushaka komba basa kandi ngendana na gangsters siniya six irangiye life yo hanze itangiye mbere getare zinifitiye mujye mwizihirwa ingoma mbakoreye agafaranga kinjiye nzashiraho dreadlocks nagitega bisi mfite kebi njyana hano hose narose narangije six siniya six sinjye uzabona ndangije six Sinia six, isn't it this is somebody six? Sinia six, the kura ni kore ru muziki. Sinia six, amambere nyiri mu wambere kugera six byari biri kure reka nzanye itobore ibyo nakunze mbitangire abona nshyigikiye bisomere tuvuye ku masomo twiruhutsa iby'amakosa batabitubaza nangire ninjize kasi rwigenga cak uniform kasi siniya six nindije mu nzira gusa wirangirira ndabasitura ndabasitura siniya six yo ni katebizamini ndabitinya biramabya narose narangije six ibi nari fresh ndabyuka nigira eti narose narangije six siniya six sinjye uzabona ndangije six siniya six isn't it this is somebody six siniya six ndakura nikorera umuziki siniya six narose narangije six Yeah. Sinus 6.